ngo umukobwa bashaka kwambara ikanzu nziza nayigure muyo yakoreye, ngo umukobwa bashaka ngo sare nziza niyongerere ku musore ayafite ayishaka. Ngo nagiye gushaka gute kandi ko ntemeraga abantu, njyewe njya gushaka ntago ari uko numvaga nshaka gushaka ngo mbo umugore ngo mbyara abana ngo nshaka umugabo, ngo oya, njyewe nashatse umugabo umeze nk'umuntu uri guhunga ubukumi. Impamvu narivugaga ni uko nabibonaga, se ko nabonaga abagore b'ibyuma nabo barushye, ko abo bagabo birirwaga bantereta bari abagabo bafite ingo zikomeye narakana. Waba ujya wicara mu nshuti zawe bakavuga uruzungu ntugire na kimwe utoramo, nuko hari ibanga bakurushije utamenye, bagutanze kumenya ishuri Action Driving and Language School. Reka nanjye nkwibira ibanga, gana ishuri ryacu Action Driving and Language School, ubashe kwivugira indimi nk'uwavukiyeyo: Igifaransa, Icyongereza, Igiswahili n'Igishinwa. Kuri baba ndi mwifuza kujya mu mahanga namwe bafite impamyabumenyi cyangwa se certificate nka TOEFL, IELTS, DEF na TEF. N'abakeneye kwiga computer ntago twabibagiwe. Action Driving and Language School kwigisha amategeko y'umuhanda kubashaka provisoire, kwigisha gutwara ibinyabiziga kubashaka perime kandi mu gihe gito. Wadusanga mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Shike muri etage ya mbere umuryango 45C, cyangwa se ukaduhamagara kuri 078 72 46 268. Turashima Imana ko turi amahoro kandi turashima Imana ko tunezerewe, ndetse turashima Imana ko namwe mudukurikiye muri bazima. Udukurikiye wese ni muzima. No munsi w'umunezero Imana yaturemeye kugira ngo tuwishimiremo. Ndanezerewe mu mutima wanjye kuko ndi kumwe namwe. Muraba umugisha kuri nge kuko nanjye nifuza ko umugisha kuri mwe. Wenda muzabimbwira ntabyo nzi, ariko nge ndabizi ko muri umugisha kuri ngewe. Mama Charlene, umeze neza? Yego ameze neza. Suhuza abadukurikiye muri uyu mwanya. Turashuhuje abakurikiranye Mama Charlene official, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Mama Charlene official, twese abahageze duhaga umugisha n'Imana. Yego. Ukore subscribe inshuti yanjye niba wemeye gufatanya natwe, aho kunzogera ubona ku ruhande uyikandeho nawe ujye ubona ibiganiro ku gihe iyo tumaze kubishyiraho. Hanyuma kandi ukore like. Inkunga ikomeye ni ugusharinga cyangwa se gusangiza benshi ibiganiro. Imana ibabugisha kubw'uyu mwanya. Hanyuma nge nitwa Ikuzo Emi, tubana kenshi mu biganiro bitandukanye. Ndasuhuza mwese abagize icyo bavuga kuri nge, kuri Mama Charlene, ndetse no ku kiganiro twatambukije cyangwa se tugiye gutambutsa muri uyu mwanya. Icyo ngicyo ukurikiranye. No gutegura urubyiruko rw'ejo hazaza. Bishatse kuvuga iki Mama Charlene? Ugutegura urubyiruko rw'ejo hazaza ni ukurutegura mu buryo bwo kwiga, kurutegura mu buryo bw'imyumvire, ni mu buryo bwinshi. Kuko kuvuga ngo ejo hazaza ni uko umuntu abantu baba bayoboye igihugu cyangwa abantu bakora ibindi bikorwa, urubyiruko ruba rugifite imbaraga, ruba rutezweho rero iterambere ryose. Abantu nibo bacuruzi, nibo bashoramari, nibo ba pasiteri, nibo ba bishop, nibo bavuga butumwa, nibo ba perezida, nibo mbese niyo maboko y'itorero n'igihugu. Niyo mpamvu kubategura no kugira ngo babatoze kuba abantu mbese bagira umumaro. Yego. Mama Charlene, twagize umugisha wo kubana nawe, tugira byinshi tuganiraho, ndetse ndashaka kugaruka cyane mbere yuko tuza kugira urubyiruko turebaho, turibuze kugaruka wowe nyirizinaho byumvikane wowe nyirubwite. Mama Charlene, mbere yuko uba umugore wari umutayeri, uramaze kubona ibyangombwa byo kuba umutayeri ubasha kudoda imyenda, ntekereza ko wari mu uyu mujyi kandi warakataga ukabona uko ibintu byose bikorwa, hanyuma uza gukubitana n'umusore wemeranya kubana nawe. Mama Charlene, ninde waguteguye wowe kugira ngo uvemo umugore mwiza? Oya, njyewe ninjye witeguye. Erega iki cyigisho cyitwa tegura ejo rubyiruko, njyewe narindi kwigisha urubyiruko ko aribo bagomba kwitegura. Ninde kubwira urubyiruko ko aribo bagomba kwitegura, nkababwira yuko ababyeyi, inshuti n'abavandimwe bashobora kubafasha mu rubyiruko
bagomba kuza ari abunganizi ariko atari bo bafite uruhare runini. Kuvuga rero ngo ninde wanteguye, ngewe ninjye witeguye. Ni ngewe witeguye kuko natangiye kumenya ubwenge ndi umuyaya. Kandi iyo uri umuyaya nturi umwana mu rugo. Umuyaya ni umukozi wo mu rugo. Mu rugo. Kandi iyo uri umuyaya nturi umwana ntabwo uri umwana wo mu rugo kereka iyo uhuye n'umubyeyi. Ubasha kurera abo yabyaye n'abatabyaye. Ubu uri umuntu nyine uraho bashobora kwirukana ninjoro. Ubu uri umuntu uraho ntabwo babitaye ku buzima bwawe hanini. Birumvikana. Ninjye rero witeguye. Wenyine. Nari umuyaya mva mu cyiciro cy'ubuyaya. Njya kwiga kudoda byose ninjye wihigiraga. Mva kwiga kudoda. Njya kwikodeshereza inzu. Nkora stage ibintu aho hose ninjye wagendaga uri gutegura imbere hanjye. Kuko njyewe nta nuwo nabonaga nari mbafite ariko nta witaye kuhategura ku buzima bwawe hazaza. Hanyuma iyo uvuze ngo wariteguye turi buze kwinjira nyizina kuko iki kiganiro n'undi ni wagiteguye uragitekereza no kuri bafite byinshi byo kutugezaho birumvikana. Mama Charlene, hari icyo nakwita uyu munsi umukobwa ugiye kurongorwa witegura kujya mu rukundo. Wari umufungamutwe ndakuzi. Ntago wemeraga umusore wari we wese ngo upfe kuvuga ngo ndebera. Ni iki cyatumye wemera kuvuga ngo mfashe umwanzuro ngiye kurongorwa? Okay. Kuba umufungamutwe rero wo kuba wenda ntaremeraga abo bahungu nuko nagira ngo nyine ntegura imbere hanjye. Ubundi si uri umukobwa utarageza igihe cyo gushaka aho utagomba gufunga umutwe ni he? Wari umbwiye ngo ikintu cyatumye ufata umwanzuro. Ikintu cyatumye ufata umwanzuro kuko uti uyu mugabo uje kuneta ndamwemera ndakuze reka ndongorwa. Ako si ubwo nari nkuze koko. Uravuze ngo nari ifite kode ngo nagiye gushaka gute kandi ko ntemeraga abantu. Njyewe njya gushaka ntago ari uko numvaga nshaka gushaka ngo mbo umugore ngo mbyara abana ngo nshaka umugabo ngo oya. Njyewe nashatse umugabo umeze nk'umuntu uri guhunga ubukumi, ndi guhunga ubuzima. Vuga inaho kugira ngo nzaruhe ndi umukobwa, nzaruhe ndi umugore. Impamvu narivugaga ni uko nabibonaga. Se ko nabonaga abagore b'ibyuma nabo barushye. Ko abo bagabo birirwaga bantereta bari abagabo bafite ingo zikomeye narakana katanashinga bafite abagore bafite igihagararo. Nabonaga ingo zihirima. Nabonaga urwanjye atari rwo ruzaza gukora agashya mu mujyi wa Kigali. Rero kubera abo bahungu banyirukagaho, abo bagabo banyirukagaho akajagara kavuyo kabo, noneho mbona ko ubuzima bwanjye bushobora kuzajya mu makuba nari nkiri muto. Ndavuga inti aho kugira ngo nzaruhe ndi umukobwa njyarira mu rugo, ahubwo reka nzaruhe ndi umugore. Uzandeba azabona ko ndi umugore wananiwe urugo, ariko ntabwo azavuga ko ndi umukobwa wabyariye mu rugo. Nkibutse ko ari njye wari responsable w'ubuzima bwanjye. Ntabwo nari umurokore rero ngo ndarindira Imana. Ni nk'ibyo byose nyine iyo nasengaga yari iyo ngiyo. Mama Charlene, uratangiye umvishe ko ugiye mu rugo. Ntago ndibuze kukujyana muri byinshi ariko ndibuze gufata nk'icyumweru kimwe cyonyine umaze kuba umugore. Yego. Impinduka zabayeho nizi. Okay, maze kuba umugore ibyo natekerezaga ndi umukobwa nahise mbibona. Hari igihe wenda umuntu yicara ngo yariye buki, cyangwa akicara ngo yarasetse arishima, wenda nyuma arababara. Ariko njyewe no kuba mu rugo rwanjye ntarigeze nishima ngo mbone ngo kuba umugore ni byiza. Kubu hari abantu bajya bankangisha ngo kwibana. Gutese njye nibanye kuva kera nta gashyamba ndimo ndabona. Hanyuma ubundi umuntu akumbura ibyo yariye. Kandi burya hari ibintu Imana igukorera ukaba warakara ariko ubona ko bizakugirira umumaro. Njyewe njya mvuga ngo iyo nza kuba ndi umugore wadabagiye wahuye n'ubuzima bwiza mu rugo, ntago nari kubyihanganira kwigumana. Birashoboka ko ibyiza nabonaga mu rugo nari guhiga abagabo bampakeya nkakomeza kuba muri ubwo buzima. Ariko nkimara kugera mu rugo ntago byigeze bintungura kuko n'ubundi nagenze ko ngiye kuruha. Muri make nta byiza nabonye, gusa njye nshimira Imana yampaye abana 5. Iyo ntaza kubyara baba mana we nari kuba meze nk'awa muhinzi wahinze agashikurana n'imishike, hanyuma kanatera akavunika ariko yajya gusarura akabura icyo asarura.
umunsi umwe nzagufata mfate n'umukameramani wacu Rukundo Aime, hanyuma dufate wenda n'undi munyamakuru umwe cyangwa se umutekinisi uzadufasha muri sound, hanyuma tujye ku ivuko wacu. Ntabwo mama wanjye yabemerera kuza kuri kamera. Ntabwo dushaka mama. Oya, kandi dukeneye kujya iwanyu mu rugo aho wavukiye, tukagana n'abaturanyi baho n'ukuntu bakuza uri umwana hariya. Kuko rimwe na rimwe mama Charlene dukurikiye, hari ubwo wenda wasanga hari ibyo atubwira cyangwa wenda akabica hejuru. Muzajya se gukoresha iperereza kugira ngo mumpe igikombe se? Nawe tuzaturi kumwe. Iperereza ry'abanyamakuru ngo twaperereje ngo twageze, nimba ari n'iryo perereza ntawe nzajya. None narinzi ko tugiye kujyana ngiye nawe, ntago ari iperereza ryo kugusiga. Aya ni iperereza. Tuzakujyana tumenye uri umukobwa nyine ukiri gatoya wakundaga iki. Ntago yemwe twatuntu two kwibebeza. Muzabikora nuko mumaze kunkorera anniversaire. Mwese badukurikiye aho muri ndabinginze, ndi mu bantu ndi mu itimi irimo irategura anniversaire ya mama Charlene. Nimero yanjye ni izabiriho, muzajya mukoresha bari hanze, ni akanyenyeri ni uguteranya, akamenyetso ko guteranya 25 izaba ryari 07 88 bagiye gukora umuntu anniversaire ntago bimubwira 60 yego 50 44. Mwese abadukurikiyeho muri kwisi iyo nimero mwayumvishe, hanyuma ndimo ndategura anniversaire ya mama Charlene. Ninjye uyoboye team ikomeye iri gutegura uwo munsi. Mama Charlene, kuri anniversaire yawe please, nubwo bizagutungura nzakubona uri kurira. Oya amarira se ntobizi, ngewe mvoma hafi. Bamama beza njye ngira umugisha kuba mama. Niyo mbabaye byose. Njye ngira umugisha kuba mama. Rwose niba mama badukurikiye bamfashe dutegura uyu munsi wawe wa anniversaire, nicyo kintu kimbabaza ubundi. Nkeneye ko tuzakora anniversaire, ntago nyine nzi uko bizagenda. Kuko nubundi wavuze ku itariki ya mbere yo kwa mbere. Ariko ndapfuye. Ubwo se urashaka kuvuga ko muri 2022? Oh no, iyo tariki si yawe. Nubundi bare gutwereye. Ni nidaye gutwereye. Noneho twebwe rero tugiye kwicara dukusanye iminsi yose yashize n'imyaka yose yashize anniversaire. Uwo munsi rero tuzabitekerezaho n'ibyo kugepfirira tuzabikora. Imana bamugisha. Reka dushimire mwese abadukurikiyeho muri hirya no hino ku isi. Ibiganiro dufite ni byinshi kandi Imana yaratubwiye ngo dukomeze tubitange. Buriya mama Charlene Imana izamubaza ibyo yabahaye, kuko ibyo Imana yamushizemo n'ibyo ari kubaha. Uyu munsi rero ikiganiro turimo ni gitegura urubyiruko rw'ejo hazaza, kuko ikiganiro cyitwa tegura ejo rubyiruko. Hanyuma ejo turi gutegura hazaza mama Charlene hari ibihe yaciyemo, asa naho kugenda dusangiza experience. Noneho uyu munsi ntago ndibuze kwibanda ku basore, nzabana mu kiganiro cy'ubutaha ndibuse n'uwibanda ku bakobwa cyane. Iki gihe tugezemo gitandukanye n'igihe cyanyu. Nekeza ko icyo gihe wena nicyo ndibuze guheraho. Abakobwa bagenzi bawe bari inshuti zawe, wabwiye ko wemeye kurongorwa ugiye kuba umugore. Abakobwa babyakira gute? Abakobwa b'inshuti nari mfite. Reka da, jewe buriya rero ukuntu nabukuze ntago ngira agakungu, kandi n'ubu niko mbayeho. Kubaho n'abantu benshi ibintu nk'ibyo, dushaka gukundanira kuri telefone tugakundana uko, ariko kungo abakobwa gakungu nta nubwo nari mbafite. Ntago nari mbafite kuko nta n'umwanya wo kubajyamo nagiraga. Icyambere najyaga ku kazi ngiye n'amaguru, najya gutaha nkataha n'amaguru, kandi nagera mu rugo nkaba ngiye nyine mu byo mu rugo nyine ningiye wagombaga kwifurira ibintu byose. Urumva nta mwanya nagiraga wo kuba nasabana n'abandi, nabo twamenyanaga nuko nguko. Nta n'umuntu n'uyu n'umwe nigeze mbibwira ngo ngiye gushaka. Ntawe wabwiye ko igihe cyageze gusa wari? Nawe nabibwiye abantu nyine bashidutse narashatse. Waragezeyo? Narageze. Ugiye ubona umuntu wambaye agatimba? Yego njya mbibona. Ubona ari byiza? Ni byiza cyane rwose. Imana ifasha abakobwa bajye bakora ubukwe. Abantu mwe nimero yanjye murayizi. Okay, hanyuma mama Charlene kandi ufite ibyaha. Ndiho ndibaza, wenda nawe ndimo ndakubaza, kandi ni iby'umugisha ndetse ni iby'umumaro ko turi kumwe muri uyu mwanya tugira ngo dutegure abajene ejo bazaba badukurikira. Kuko ndi umupapa nanjye ndubatse, mfite urugo, mfite abana, nawe rero uri umubyeyi ufite abana.
sibyo hanyuma iyo tubonye wenda turi kumwe n'abana n'umugisha hari igihe ngera mu rugo nkabona akagahungu kanjye kaje kunkuramo inkweto nkumva emosiyo ziramfasha amarira akaza nkahita numva afite icyifuzo cyo gusengera abantu batabyara mama Charlene ibyo rero byaba ari umugisha njye nawe dufatanyije n'abandi badukurikiye gutegura urubyiruko rwifuza kugera ahantu nk'aho urugo rutarimo umwiryane navuze ko turi buze kwibanda ku bakobwa hanyuma mama Charlene urabizi ko muri iki gihe tugezemo cash money before nyine ni yaza imbere wihangane muri icyongereza bizaza so nibyo biza imbere muri iki gihe mukobwa kugira ngo uyu munsi yemere ko ari buze guhitamo uyu muhungu ari buze kumanza kumenya akazi uyu muhungu akora amenye ikofi y'uko ingana na banki y'uko ingana wowe ubibona gute iyo ubonye ko kenshi nawe urabyumva hanyuma wowe ubyumva gute iyo wumvisha abakobwa benshi bashobora kuba bafite ingeso imeze gutya reka nkubwire ibintu by'ubuzima nabonye isi ari zunguruka kandi ubuzima nihindagurika umukobwa ushobora kujya gushaka umusore kuko yabanje kureba mu ikofi biriya ni ubujiji bukomeye ngewe nzi abagabo bafite amafaranga abagore babo badakoraho yego bakayatunga umugore adashobora kubikora we umugabo akagira amafaranga n'ipusi itasimbuka ariko umugore we atamuha n'inoti y'igihumbi yanamuha agasaba nk'uko cyangwa akamuha nk'uko ahana rubanda bishatse kuvuga ngo atunze amafaranga ariko atunze umutima w'umukara yego kandi ikindi nabonye umusore ushobora kumuhora ko nta kofi afite yego buriya hari umuntu njya ntangaho urugero tewo bose babireba iyo avuze ubuhamya bwe n'ukuntu abakobwa bose bamubenze akajya kwemerwa n'uriya mugore bari kumwe uko biri kose abakobwa bamubenze bashobora kuba ubu ngubu bicara bakavuga bati iyo nza kumwemera kubera yuko Imana yaje kumukorera iki yaje kumukorera ikofi ntago rero nshobora kumva ukuntu umukobwa ajya gushaka umuhungu akabanza kumenya ayo afite kuri konte akabanza kumenya akazi akora ayo yinjiza akabanza kumenya ubushobozi afite ushobora kuba umuntu aje kukurambagiza nta bushobozi arabona ariko nyuma yuko mubana ubushobozi bukaza kuko umugisha ntujya ugira imyaka uziraho ngo indi ureke kuza umuntu ashobora kuba adafite mu ikofi ari umusore ariko akazagira mu ikofi yarabaye umugabo kuba rero wabona umusore kuko nta kazi afite akaba apfanye diplome ntabwo bivuze ngo bamushyinguranye ubukene ejo mushobora kubana ndetse mukibana hagahita abona akazi kimwe n'uko uwo muhungu ushobora kumwizera amakofi ye ariko mwamara kubana akayoyoka agashira ibyo ni ibintu bibaho mu buzima hanyuma ntago amafaranga ari ikintu abakobwa bakwiye kubakaho ugize Imana yaguha umusore witonda unayafite ariko ntushobora guhora umusore ntakwiye kuza kukurambagiza akeneye ko umubera umugore ngo urebe mu ikofi kuko ikofi izi igihe ishakiye ariko noneho wakwicwa n'inzara umusanze nta kintu afite ushobora no kwicwa n'inzara kandi anayafite ngewe yajyaga inyica kandi nabonye za 5 nkibamo nka 5 yatashye yagasomye ariko najya gusenga Imana ikambwira ngo wibye yego wibye umugabo wawe none ntamwiba kandi warusho ese nayatoraga ntanyonyomba narishonje ariko naye yakoreye ntayo yampaye n'injye uyihaye hari n'ugena yafataga nkumva ijwi rimbwira ngo subizayo uribye nabaga nibye ubwo rero ibyo bintu by'aba bakobwa ahubwo ajya agira umwete wo kuza bayashakane ariko ntabwo ari byo ko umukobwa avuga ngo urashaka abasore bafite amafaranga arakagira amafaranga n'umutima wo kuyatunga kuko burya nawe umusore ufite amafaranga umuntu wese aba ari kumureba ari umukobwa bamubara abantu bafite amafaranga ari utabakunda ushaka kwibwira rero ngo uzamutunga wenyine uyarye wenyine ukibeshya cyane ukabubaze nabi abakobwa hari abakobwa bakunda amakofi kubi apfa kuba azi ko ayafite burya ni nk'umusore uvuga ngo sinashaka umukobwa mubi mwiza nani sinashaka umukobwa mubi uwo mwiza ushaka hari andi bamushaka ni ukuvuga ngo n'umugeza mu rugo ukareba nabi
bazamunyarukana uzamutunze utari wenyine. hari abantu baba bameze nk'amasiha rusahuzi. Ntago amafaranga ari ikintu cyubaka urugo. Okay, mama Charlene, kundi mwanya iyo turimo turapanga ubukwe haba hakenewe amafaranga, sibyo? Rero nituza kuvuga ko amafaranga tutakeneye, uyu mukobwa ari buze kuvuga ngo nzambara ikanzu imeze gute, kuko rimwe na rimwe hari gusanga abakobwa ibintu babibarira mu myenda, akavuga ati ngomba kwambara ikanzu nziza, icyo gihe ngomba kuzaba ndi ahantu heza, sare nziza. Bivuze ngo umuhungu agomba kuba afite amafaranga, nubwo turimo turavuga dusa n'abirengagiza ko amafaranga akenewe, ariko arakenewe. Hanyuma se nimba amafaranga akenewe ntaboneke, nimba ashaka kujya muri sare nziza n'ibiki yakoze mu ikofiye, we kuki atayafite se nta bakobwa bakodeshereza abahungu amasare? Nimba umuhungu atayafite, fata muyo wakoreye ugenda ukodesha iyo sare nziza ushaka, wambare n'iyo kanzu nziza ushaka. Ibyo ntibyoroshye. We kuki utayafite? Igitumye utayafite nicyo gitumye nawe atayagira. Nimba ushaka ibyiza, genda ukore mu ishakoshi yawe. Ko darakowe ko uretse sibyo ngo umukobwa bashaka kwambara ikanzu nziza nayigure muyo yakoreye. Ngo umukobwa bashaka ngo sare nziza niyongerere ku musore ayafite ayishake. Ese umuntu azira yuko atabonye sare nziza, nta nubwo sare nziza ariyo yubaka. Ariko wa umugore uri hano niyoroshye mwa bakobwa mwe. Ariko ubwo umukobwa wenda nuko ntabibuze kujya ku ruhande rw'umukobwa, hari ijambo rivuga ngo kwifuza k'umugore cyangwa k'umukobwa nyine kugomba guherera ku mugabo. Urakoze cyane. Umugabo agomba gutunga ikofero yo kujya yenda kose. Aho isi igeze iryo jambo kurikoresha ni danje. None ibaze kuba uri umukobwa ugashaka umuntu utarakuguriye n'agafi. Uzambaze nkubwira wanjye iyo namusohokanaga muri restaurant niba ari ya Desa nta kintu mfite akabyemera. Umukobwa utasohokana ngo ujye kumugura ifi. Desa ibiceri 2. None se nkubeshye. Wumva none se wamugurira ifi ugasi yakubeshye. Yakubenga tujye duhera naha. Iyaza kukubenga ngo uri umukene ngo umuntu nkawe utanjyana, ariko ubu ngubu haraho wamujyana. Akoze ko hari igihe ariko ujye umujyana. None waruzikoze. Hari igihe twigeze hari igihe nigeze kuza kundeba ndabyibuka. Mfite senyisa kandi sazo kujya zigeze. Tujya kuri restaurant ya Kimironko. Restaurant yatekaga akawunga n'isombe. Aho none nkabona kurya akawunga bimpenze. Urumva capati ari bunyorere ko capati ari 100 n'isombe ya Desa. Kigiye tugezeyo none nawe nturu w'inyamirambo capati. Capati n'ibishyimbo basi. Oya icyo gihe numvaga nshaka isombe. Ntago ari ikibazo cy'ibishyimbo kuko nabiryaga kenshi na capati. None ahubwo icyo gihe ntekereza Nyamirambo uzaze mba na Joy hano hepfo tujya kurya kawasha. Imana itugiriye neza tugize abagabo niturangiza twibagirwe. So urumva icyo gihe ndibuka ko namubwiye ni tugende tujyane kuri restaurant, araseka hazi ko nta faranga mfite. Izuba riri kukwica ariko wihangane ko turi mu ivuga butumwa. Hanyuma icyo gihe tugezeyo naka capati 2 za Desa n'isombe ya Desa gusa 400. Tabwo wenda kugurira amata. Aranyitegereza hangati yashiri ati ndahaze rwose mvuye mu rugo ndi. Kandi birasho ntago yari yariye ko bibanaje kumubaza bagase wariye ati oya. Atabwo nuko nabonaga nyine ayo usigaranye ariyo yonyine. Ati kaya urumva. Hanyuma ndatambye ngibazaho maze kumuherekeza bagase buramura naturenganya. Uyu mukobwa ntereta nta n'igiceri cya 5 nibitseho. Nashaka kumukora anniversaire nkawe twavugaga. Ariko ndashaka kubikubwira. Ndimo ndashaka kuvuga abakobwa bafata imyanzuro. Ariko urumva umwana mwiza kuri yera afite bagiye bayagira namwe bakayaba. Banza wumve abakobwa ntago bose bagira amahitamo amwe. Ndimo ndashaka kwereka amahitamo y'abakobwa. We yaravuze ati urumva uyu mungu ndanamukurikira kuko ari cyo namubonyemo yava mu mugabo. Sibyo ariko aravuga utira karaka mungu udafite amafaranga ujya no murezora agabana yo kuyigura ibiryo. Ngeze ndajya kwicwa n'inzara. Ariko arashobora kwihambira nka mama Charlene. Sibyo akizirega agavati kama mbaye. Kora ko ari cyo namubonyemo. Ariko uyu munsi
uyu munsi iyo turi kumwe cyangwa tugiye ntushobora kwemera icyo gihe ko byari bikomeye icyo gihe ndibuka nahise mfata umwanzuro ndavuga umukobwa umeze gutya kabone naho nabikora ndi kumubeshya uyu mukobwa ari serious kuko yamenye amakuru yose ko nothing nta kintu nyine na kimwe gihari so turi ku bakobwa rero ntabwo turi ku bahungu ibyo tuzayiga ko twaje ku bahungu turi ku bakobwa rero uyu munsi rero ndimo ndakubaza ngo uyu mukobwa niba ashobora gufata uyu mwanzuro si buri mukobwa sibyo kuko hari n'umuhungu wagera nyamugani inzara ikazakwica none bazuvuye iwanyu urya ugeze mu rugo batarya mama Charlene tutarenganyirira abakobwa wakwihangana wenda we nuko arwayeho mu bwo buzima uvuye iwanyu barya ariko abantu bajya bamenya ko bari mu iduniya noneho iwanyu nimba uhavuye barya sibyo ukaba winjiye ku muhungu ugasanga batarya subira iwanyu noneho ariko nawe umenye ko iwanyu waryaga hari ibyo utarya iwanyu uraryaga ariko hari ibyo utaryaga aho rero uwo muhungu nta birayi afite ariko afite ibindi nawe noneho wagiye kurebayo kuki utagomye iwanyu se ikiganiro kirangiriye ntabwo kirangiye nuko wumva uri kurata amafaranga kandi hari ibindi wari warabuze bitari amafaranga wowe se ushogoshe ujya kumara iki icyakujyanyeyo n'igituma unahaguma ujya urya nyine urya ibyo uriye ibindi ubibure wihangane ngo iwanyerega uravuga iwabo se ko atahagumye cyamuteye kuva iwabo n'icyo agomba kubaha kandi ashobora kutubahira uwo mugabo amafaranga cyangwa akamwubahira ibindi okay ntacyo mama Charlene twacyafite urugendo turoshye muri ibi biganiro cyane cyane by'urubyiruko hanyuma hari ikintu bita blood shower urayizi ndayizi ni ngombwa si ngombwa ni ngombwa bitewe n'uwo ari we ariko ni ngombwa buriya buryo bashyizeho ni bwiza buriya buryo ni bwiza kuko hari uwayintumiyemo rimwe nyijyamo usanga ni ibintu usibye ko biriya ni iby'umuhango biriya ni iby'umuhango nimba hari abantu bakwiye amasomo ni abakobwa bagiye gushaka abagabo bo muri viziyo bo ku mpera y'isi bakwiye amakozi bakwiye amasomo pasiteri akigisha umubana abakecuru mu itorero bazima nabo ko hari umukecuru ukwigisha ugasanga nawe yakuze ariko hari umukecuru wowe urakuze ari ikoboyi nawe akagushyiramo ubukoboyi bwe uri kumva ubwo rero abantu baba bakwiye kubigisha pe bajya muri leta naho bakabigisha abana we mu miryango bakabigisha ntibabigishe kuko abona abantu bamushagaye akagira ngo agiye kwicara mu ijuru rito koko kandi amajuru matoya ntabwo akibaho n'imbarwa ni makeya ni ukuri uri kumva yabona rero bari kumukomera mu mashyi yabona umugabo amutamika reka nkubwire hari abantu basenya ingo zabo nkavuga inti nimwe mushenye naho abandi barabeshya abantu baba baratamikanye kuriya isheri bagakoma mu mashyi njye nagiye nta n'umuntu wabimenye ntabyo nangije nta n'abantu nahombeje njya kugenda nta bateranyije bagutwerera ninde warwerere dore n'umweru reka nkubwire bari abantu iyo bashenye ndababara imbaraga umusore aba yarakoresheje imbaraga amagambo babwirana yonyine mana yo mu ijuru we hari amagambo bakomeye niba kuzabana akamwambika impeta niy'urukundo mutamike akamwongeresha akamwongera ye baba we ngaho muterure bagaterurana bagakora amaposteri yo kwifotoza bakabwirana utuntu twiza biriya bintu bibuze ubanza warwana na toroma hari umugore ngo babazaga ngo witwa ndakibagirwa izina rye kubera urugo rubi yagize ubanza umugabo yaramuhaga akayanyishe reka nkubwire uwo ngo yashenye urugo ubona ko yanarwubatse ariko nkatwe tudafite ibyo twahombeje nta na citron nta na orange nta na mukaru tuba twarahombeje rero bajye babigisha abakobwa bababwire ko nyuma yo gukomerwa mu mashyi nyuma yo kugira bari ababodigadi nyuma ya yakanzu y'umweru nyuma amenye ko badatangiye ubuzima batangiye ubuzima bushya bwa danje hari abakobwa bwatawi ndaruhutse mbonye umugabo uvuga ngo ugiye kuruha ariko uzi kubana n'umuntu muri babiri muri bade mudahuje uburebure mudahuje ubugari mudahuje ibitekerezo mudahuje imyumvire mudahuje uturere mudahuje umwuka mudahuje imbaraga ye baba we mutarakuriye ahantu hamwe mutarakuriye hamwe
buri abantu babiri babana bakabura. Niyo mpamvu hari abantu, hari abakecuru n'abasaza basazana ukavuga ngo ni mwebwe kweri, ni mwebwe mwariye ubuzima bwo mu rugo. Ariko se wowe wubatse urugo, hari abantu bajyaga baza gushima mu rusengero, nkavuga ni wagiye gake. Shima imbaraga z'Imana, uvuga ukuntu yagukoreye ubukwe, yamuguhaye uyishime. Ariko ibyo kuvuga ngo umugore wanjye niwe nari narasabye Imana, wari uramusabye Imana mutaramarana n'amezi 5 ngo banze agusubize yifasha atya nk'agakombe k'abana cyo agakombe k'abana kameze. Imana yampaye umugore mwiza akamudekora, ariko abantu ntabwo babagira. Imana yampaye umugore mwiza, umenya ute ko ari mwiza mu kwezi kumwe? Ahubwo muratinyuka, we nta n'umusonga ufite, nta n'ubwoba ufite. Uzavuge ko ari mwiza ariko mumaranye imyaka 10 nimwo hari ibintu biba biteye ubwoba. Bikumva aka mama Charlene barangusubize mu kintu utashakaga ariko nkikubaze. Wowe ugiye kurongorwa, wenda uzagenda ejo, wari umaze igihe kingana iki wibaza wiga kuri uyu muhungu mugiye kubana? Umva abantu bazi kubeshya, nimba naramwizeho Imana ibirebe. Mwigaho iki? Ese arabikubwiye tugiye ni wowe wenyine arabikubwiye, nta bandi babikubwiye? Reka nkubwire, hari umuntu wandambagije ari umusiramu, ndavuga inti reka da, sinashaka umugabo uzashaka abagore 4, sibyo? Undi muntu andambagiza ari umuntu nyine sinshatse kubyo kubivuga, ndavuga inti ndi umweru, intishwi, uri kumva? Hanyuma we kuko nari muzi muri karitsiye, ahantu nakoze akazi ko mu rugo, kandi burya n'impamvu namwemeye nuko yaje ndi mu gihe gikomeye, cyane cy'ubuzima buri kundya, ku buryo n'ababandi nari narahakanye ubanza nari kubemerera iyo baza. Nari ndi mu buzima buryana, nari ndi mu buzima bugoye, nari ndi mu buzima bunkomereye, nari ndi mu buzima bushaririye. Iryo jambo rero narisamiye hafi, vuga ni reka mpunge imiruho, burya imiruho irarutana. Imiruho ariko uzi kwikodeshereza uruhinja, noneho ibaze ugeretseho uruhinja rundi nkawe mugiye kubana. Hoya ukwikodeshereza uruhinja ukajya no kubyara uruhinja rurera urundi ruhinja ni umuruho, kandi muri mu buzima butaryoshye. Ibyo rero akumbwira ngo tubane, nahise niruka mbaza, nari kubaza imiki si igikomere cyajyaga mu kindi. Niyo mpamvu njya mbwira nti nta wampombeje, nta muntu wanteje umutekano muke, na mbere nari mfite muke. Kandi nucobotse reka nkubwire, ntago uwabandi hari cyane uvuga ngo uriya mugabo yaraguhemukiye, ararengana. Mwese abadukurikiye, mama Charlene nibwo tugiye mama Charlene ubu mukobwa ubu ngubu nyine wishime, tangire kwisanzura nk'umukobwa nyine. Noneho hanyuma se nishime nk'umukobwa ntari we, reka nishime nk'umugore. Umugore? Okay, sawa. Mwese abadukurikiye reka tubasabire umugisha, kandi tuvuga tuti Imana ikomeze kubagura mu buryo bwose. Abajeni turi kumwe muri uyu mwanya, hari n'ababyeyi turi kumwe, kandi babyeyi namwe mudufashe gukomeza gutegura urubyiruko rw'ejo hazaza, kuko utubatse urugo rw'iyo ngo rukomere, ejo ntazubaka itorero, ntazaba umuyobozi w'umudugudu, ntaba n'iy'umurenge, ntiyaba n'umuyobozi w'akarere, ntiyaba na perezida wa repubulika, ntiyaba pasiteri. Atubatse urugo ngo rukomeye? Oya, adafite urugo ruzima nyine. Ndagurugera. Ngo ntiyabiki? Turamugira perezida wa repubulika? Reka aho icecekere. Okay, sawa. Nuko nyine abayobozi baryumaho ko ntiyayobora itorero. Wakubwira bariyobora umuntu amaze nk'imyaka 10 cyangwa 5 umwe arara mu cyumba cye n'undi iki, kugira ngo se biba biyanditseho mu gahanga ngo ntiyayobora igiki. Barayoboye abagore bazikoreye, barayoboye abagabo bazikoreye, barayoboye. Uri kumva? Kubera yuko nimba umuntu yanze yuko usajye sinyoboye, ubu urashaka kumbwira ngo narize ntacyo nashobora? Ubu ntabyo nshoboye, subiza. Tugize abagore nk'aba. Okay, reka nkubwire, kereka we ku giti cye byarakunaniye kubishobora. Ariko buri uvuze ngo utubatse urugo, ubundi urugo rwubakwa n'abantu abo babiri. Umwe rero iyo yanze, uwo ruhubwo wanze
uwo nguwo utabishoboye niwe ufite ikibazo nta n'ikindi nyine yashobora uri kumva ariko buri ugiye mu nzego zitandukanye usanga hari abajyaranze abagore byaranze abagabo byaranze iyo rero byanze ubuzima bugira gute ubuzima burakomeza ariko ibi bintu ntabwo bigomba gukomeza kubaho urakoze cyane aho niho nashaka kumva urumva byagenda gute none abakobwa bagende biyemeje ubundi ugiye kuba umugore ukabona biranze uragenda ukaba umugore ukaba n'umugabo kandi iyo ubaye umugabo bikanga uba umugabo ukaba n'umugore yego ugahagara mu cyuho cy'umugore wawe ugahagara no mu cyuho cy'umugabo wawe nese ntujya ubona ukuntu umugore w'umupfakazi ahagarara mu cyuho cy'umugabo we agakomereza aho umugabo yaragereje ubwo rero ubwo hita umenya ngo uwo mugabo wakunaniye mubana mu rugo yarapfuye ahagaze hita uhagarara mu cyuho cye rero hose uhagarare yes ubu umugore ube n'umugabo abana bakubone umufate nk'uwamushyinguye abana bakubone mu nshingano zose umuganda uwujyemo mituweli uyibone abana bige mwisigana kandi wa mugabo we nimba ubona umugore wawe yarapfuye ahagaze hita ujya mu cyimbo cy'umugore wawe ubu umugabo ube n'umugore ubundi hari inama natanga yiduhe mbere ko tugusezerera mbere ko twagusezerera ngo uyu munsi uruhuke uruhuke n'izuba uyu munsi twagukorera ku zuba cyane ikintu cya mbere inama ya mbere niyo ngira umukobwa niwe twavuzeho umukobwa yigenda ngo yishyiremo ngo agiye kuba umugore ahubwo ataragenda natangira atekereze ngo umugabo byanze akanga gutanga minerivare akanga guhahira urugo njyewe nakora iki uribaza siko wenda nugira imana uzasanga ari umugabo ubikora ariko nusanga atanabikora ntihazabe icyuho ariko kugenda wishyizemo ngo ngiye gutungwa wakishyizemo ko nawe ugiye gutunga amagambo mvuga ajya akomera n'ingero ntanga zirakomera ko n'iz'ukuri wikishyiramo ngo ndi umugore ngiye gutungwa n'umugabo ngiye numva nakubwira ngo vuga ngo nanjye ngiye gutunga umugabo basi nibiba byiza uhure n'umugabo uzagutunga ariko nudahura n'ugutunga uzitunga unatunga abana nawe umutunge ahubwo ubwira Imana iguha ubushobozi haleluya yego ikindi nimba urugo rujemo ambutiyaje mwihimana mwihangana nimba ubona koko warapfushije uhagaritse nge hari abagore nzi bapfushije b'abapfakazi kandi bafite abagabo hari n'abagabo b'abapfakazi abagabo bavuga kare ariko umva hagarara mu cyuho cy'umugabo wawe uba umugabo yego ntagire n'umuntu ukumenera mu ijisho uba umugore ube n'umugabo n'abana batunge na wa mugabo ugira ute umutungo ubundi utera ivi hasi yihindura ibyanze guhinduka bishobora kukugirira imbabazi kabona ukuntu wabaye intwari hanyuma hakagira igikemuka nimba uri umugabo wikirirwa guteza abantu umugore wawe nimba ubona warapfakaye uri umupfakare koko ufite umugore nk'utamufite wijya kuvuza indi uvuga ngo urashaka undi ushaka se n'uwaramubyaye wenda uzashaka azaza ari gashirikoko yo mu rwego rwo hejuru umugabo ube n'umugore uhagarara mu cyuho cy'umugore wawe n'ubwo ahari ibintu byo bisaba imbaraga nyinshi bisaba imbaraga nyinshi kandi n'ibyobyo yego njye ndumva ariyo nama ubundi nkababwira ngo hejuru y'ibyo tudashoboye Imana irabishoboye hejuru y'ibyo tutabasha Imana irabibashije amen ubundi Bibiliya nyine yemerera umugabo kwaba umugabo ariko abantu benshi ntibayigenderamo n'abazitunze zabapfiriye ubusa Bibiliya ikavuga ngo umugore aba umugore niko byakabaye ariko mu gihe iyi duniya iri kutujyana aho ngaho ko umugabo adashaka kuba umugabo wese umugabo kwicara agafata mu mifuka kamera nk'utarabye kandi yarabyaye hanyuma se mujye gutemana no kwicana uribaza ariko iyo bakoraga nk'ibi ndi kubabwira nta nubwo baba bicana umugabo yareba utubwo wanze kuba umugore reka mbewe wenda gutwita bikaba ari byo bikunanira no gusunika igise ariko ibindi byose ukabikora kandi burya biroroha
mfite icyigisho cyitwa ngo uburyo bw'Uwiteka bubera abatunganya igihome. Amen. Uburyo bw'Uwiteka bubera abatunganya igihome, ariko inkozi z'ibibi ni ukurimbuka. Uburyo bw'Uwiteka ni ubuzima Imana yemeye kubamo. Imana ni kugira umugabo ntuzashake kuba umugore. Yes. Ni kugira umugore ntuzashake kuba umugabo. Kuko Imana iragufata n'ubwanwa uri umuntu w'umugabo ikakugira umugore. Yes. Kimwe nuko igufata uri umuntu w'umugore n'amabere ikakugira umugabo. Yego. Ibirenze ibyo abantu basenge. Abantu basenge. Mama Charlene urakoze cyane. Yego. Imana igumugisha. Nawe. Reka tukureke ujye kuruhuka. Uryama uruhuke, ejo tuzongera. Yego. Ejo tuzongera tugaruke. Tubibutse ko mu minsi iri imbere hari ibintu byinshi turi gutegura. Ndashaka ko Mama Charlene tutangira kumwakira live. Yego. Inyigisho za live. Ku buryo mutangira kumubaza live agasubiza. Yego. Ari kusoma hasi aho ngaho ibyo murimo muramubaza akabisubiza live. Nabo ngubu dusa nawe ari kubabwira ariko mudahari. Imana y'umugisha cyane, mwakoze cyane kandi Mama Charlene wakoze, Imana igumugisha. Turabashimiye mwese bari dukurikiye. Twagize ibihe bikomeye hano i Kigali, ibihe by'izuba. Menye tugiye kwinjira mu bihe by'izuba, ryamukubisa arihangana. Wakoze kwihangana mami. Yego zuba navuze ko nzayikorera. Yego mami. Yego. Niyo mpamvu nanjye naretse ngo rigutwike. Babone ko no kuzuba ukora. Ejo nzakwakira imvura igutsibagura. Nta kibazo. Babone kukomeje. Hari ibiterane najyaga nkora tukanyagirwa tukaguma tukabyina. Ndaje ejo tuzabigarukeho. Imana y'umugisha mwakoze cyane. Yari kuzo Emine ari kumwe na Mama Charlene. Mbibutse ko mbere yuko mugenda turimo turategura anniversaire yiwe. Muri anniversaire yiwe rero ninjye muyobozi. Nabahaye nimero zanjye za telefone ndazisubiramo. Mumfashe dutegura anniversaire. Ni akanyenyeri 150 7 88 60 54. Abantu mushigikiye muce inbox munyandikire tujye muri groupe yo gutegura anniversaire tuzamukorera surprise. Imana igumugisha wakoze cyane Mama Charlene. Yego murakoze. Nta kintu tubwiye ariko ikintu mbabwiye nuko I love you so much. Wow, I love you so much. Urakoze cyane Mama Charlene. Nta kandi ndamenya nako konyine. Amen. Yego.